karangwa mu ipano washigorye umugore we niko wandaya we sohoka nakubwiye ngo urabwira umuntu waguteye inda abantu bumva nabo wanyweye izangaye wambesero nako nakuja muri yo wanyweye manuri ngutiya wanyweye izangaye none n'ubwonko banzubira ko nta mugabo uri kugusambanya urimo ngaho ashigera subira mu kabari n'ubundi utaza navuze ngo we nako nahuka subirayo we subira mu kabari Nitwa Chris. Nakuze ndi imfubyi kubera amakimbirane yo mu muryango. Papa amaze kwica mama, nabayeho ubuzima bubi bwo mu muhanda. Ariko kubera Imana kaje guhinduka. Gusa ubu ndi kurwana no kwakira ibyambayeho. My past made me a prisoner. Kalisa ndi kuvuga uramuzi? Lisowe. Kalisa mani igitipe cyatuye amafaranga yo koperative twaguze akamodoka kajya katubiriza shaba gifu cyanje kirayirye nabo gifu kitatwishyura duciye twacu mani Yemana chanze ndiko muvuze Kalisa nkabana mwese muhinduye isura ubu Kalisa ubundi ni mwe shwapi mani Kalisa mani igitipe cyatuye amafaranga yo koperative umuntu upfuye aho dukomeze tumwe mani ubu ni cyane yari cyane ukuntu barakekuye umuntu habuye oya mani tugomba ku ibintu birenze se Kalisa ni muntu simbona mwese mwijimye wapimani jewe ibintu n'ukuntu biba bindiye umuntu bamufunga akamurekura abandi atatwishyuye nzi ko bari yangaho ndi kufungira ifata imodoka ya miliyoni 40 kurumva igashira nzi wo mukatigiye kingana iki ugomba bari bamukatiye n'imyaka 5 agomba kuva kandi ni hazabu haba no ngakora muri ese yemeye kwishyura ntabwo byarakira oya no kunyihanganira Kalisa aho mbona cyane cyane rwose yakomandiri ariko yahageze hano mwiriwe yego mwiriwe yego wowe sirugutemaye kuganisha ikuvanye batuje tukavugana kuko tukaganira amubyeyi ushange nkukoreho nyine yatuganira urashaka kumbwira iki gishyashya cyo wakoze bicanye musukwaye ibi bikapuse twanyumvise kuko tukaganira ukanyemerera ngewe ngutega amatwi umuntu utuye guca umugore we n'inda atakwica ntabwo nkiri wa wundi narahindutse ndareba nkabona uri Kalisa unyumve ko nahindutse ntabwo nkiri Kalisa wa nge ngutega amatwi umwicanyi ruharwa ahubwo umuntu wagufunguye yashingiye kuki
wanyemereye koko tukaganira. Ndakwinginze kandi ndagusabye. Nyumva Nanjye ndakwinginze mbabarira. Imbabazi zawe ntazo mfite aho winjira bari gusohokera. Wambabariye ukabyara. Ngirira neza sinshaka kubona mu maso yanjye. Wifuza iki? Ndifuza ko wanyitega Icyo baza Mukamana bakakibaza umugore we. Urambaza iki? Caha. Komeza se ngaho genda nyine ngaho genda reka. Iminsi twacuruje ntabwo bimeze nk'ejo. Bimeze nk'ejo twari twaburanye. Bayize se iki? Nimwagirira kubeshya ko tuzi kuba wanyweye inzoga ziruta izo wacuruje. Inzoga zitera umutwe niyo mpamvu wumva uhora ubabara umutwe ubabara ijoro watashye se sinarirebaga. Lisa mubonye afite byibuze se amafaranga cyangwa wabonye isura sa byibuze afite ubwiza buherekejwe n'amafaranga wamubonye muri ntabwo afite amafaranga ahubwo asa nayo asa n'amafaranga nta nubwo yafite gusa mwese mwahuye mwaramenye se cyangwa byibuze n'uko ugenda wasa ntumbwire ko umusore ufite amafaranga nk'uwo yagucitse. ariko yewe acitse atariko acitse ufite nimero ye se twaganiriye ukaka nimure ufite nimero ye ndayifite kandi wasanga utaramubajije byibuze ko yagezeyo amahoro. ngo ube mu diaspora imboga zibona abana kabisa nk'uwo yaba ari gereka mwaraganiriye se bigenda bite? twaganiriye nyine none se nimero yibitse muri telefone wayihe ndakwinginze nyine none se byibuze wamubajije ko yageze mu rugo so urumva mubonye ahita mubaza ibintu byinshi mwereka ko nyine namukunze mbahita ncisha mwinshi gucisha kuri umurwayi icyingenzi siko nimero ye ifite abasore bamaze urayibika se bizageze igihe uzamwandike bikora ubu cyangwa uyinyihere. Mure Mana mbonye yankingurira iciye muri Perezida wa Repubulika. Utashye ku mbabazi. Ntashye ku mbabazi za Perezida wa Repubulika. Ni ukuri kw'Imana twari twarakwibagiwe. Umva iyo hantu sahanu ndagira nkubwire ngo ariko kari umuntu uriyo ariko kari amatwi ari mu rupfu ntiyumva ihoni. Buri munsi najyaga nkwiya mu businzi nkakwiya mu busambanyi nkakwiya mu biriya bintu wagenderaga mukangukananira ariko kubera kutumva ariko Imana ishimwe ubwuje. Ndagira nkubwire narahindutse ntabwo ntiri wabona neza. Umva nabaye undi muntu mushya kuko hariya ni mu mwobo ni kuzimu. Nabaye undi muntu mushyashya. Imana ishimwe. Sigaye numva umutima wanjye nanjye ubwa n'ibitekerezo byanjye. Nabaye undi muntu mushyashya. Sinzi icyo nakubwira. Ndishimye ntago nari nzi ko nzongera kukubona ntakubeshya njye nari naranakwibagiwe. Abantu harahindutse ahantu hose ndi kubona rwose. Iterambere tugezemo. Sinzi icyo nzabwira abantu gusa icyo nakubwira cyo
maze iminsi mike yamvuyeyo agiye njya hariya kwa mushiki wanjye aranyakira n'aka kabiri mbonana ubu ngubu wari kukunyereka nkisohoka ntubone no kumenya ahari birumvikana waraskuze warashaje ntabwo umuntu yamenye ko ari Karisa wa wundi mu rugo muraho ariko n'abandi bose ngo turaho abana barakuze ngeze no mu buzukuru hani habwe icyubahiro ariko ntacyo ubwuje urumva ubwuje ubuzima buzakomeza umva ndizera ko byose bizagenda ariko biriya bintu ntuzabisubiremo Kari reka umva rwose murenze ibintu nabaye mushyashya hahandi ubu ngubu nsigaye ntekereza ejo hazaza rwose ngwino nyine dufatanye ko buzajya bucyabwira rabizi uri inshuti yanjye ntago nagutererana uri hafi ungira inama umva more nyemerera ngende tuzaganira reka rwose ngende njye kuruhuka ndebe uko bimeze tuzaganira kandi story ko byakubayeho nta kindi kandi urakoze n'ukuri yego Nimero compoze. Se Beatrice yahinduye nimero koko? Ndababaye. Kibaye ntari nkubonye ngo nkubwire ibyo mbonye. Maso yanjye abonye bizite. Niwe ahakoze rero ko ntari nkazi kuva kubereye kura kuri n'inzu y'ibirari byose cyane Zikomoka neza. Nawe umukobwa mwiza kuko utangiye kumvuga urabona se Atangiye kandi. Iri guri mwiza ugomba gushaka rero ukabyara Ese beza bose niko bashaka kare. nyine reka kubyara ni kare hato nibera umwana Amaze nitwane mwana. Singozo nta kusigaye zimeze ujyamwe ejo ugataha kugira ngo ariko bizagenda. Kwitonda ni byiza yego no gushaka amafaranga ni byiza ariko ugomba gutekereza kuri ugatekereza kubana no ku mugabo nyine ntibane mufite kuzaruka uzashaka nyine ukuntu ameze amara kwavuga abantu sinziriye ngwino byukuze Marika mu nshaka amafaranga nta gushaka umugabo usanje nkorera kukana. gusa ntabwo Ko yabona habona n'umuntu nyine unyuze habona nyine mbese birimo neza nzamukuzana. ntacyo bitekerezeho ariko se njya kuzana amazi Kuzana amazi nere nayo byo gushaka byo. Niba ari umukuzi avura urahinda cyane Who got a move for this swag? I know they came from. I only do my job for real. They no doubt for me. 2 shots in my base, she goes after me. Do my way, she could twice, she goes after me. Feeling proud with my swag, she's the place for me. So I deserve from the king, she could wait for me. We no lies in the game, that's the place for me. Say that real with a sneeze, that's a blame to me. Too much time, no more time, that's the case for me. We're fine with a power, we can spread it for the year. I'm the man for this cast. They only see that when I do my best. In this game, I'm the champ. You can see the trophy when you hear my patch. And the classic. I do my way out with a scoot, I got a brand. I got a chance, I can't fail.
Only my Lord is the one that I trust. Ibyo nkora njema peace. Mpenye Imana ava mu by'isi. Byuka kari more this. Imana nyayo ikora ibyiza. Fuck the Bible and go lead. After all, to know the deep keys. Real niggas know what's up. I only gotta dope things to know that I'm singing. Look. Man, hano indirimbo iryoshye bya hatari. Bara umva song, the beat, the lyrics ziryoshye bya hatari. Only popping photos on my Instagram. Real niggas know what's up in my details. I put my dream from a down to the deep ends. Guess the re-saying, I'm about to take off all the distance. Real friends, you know my promise is the big thing. Look, they know the deep friends. Real niggas at the top on the deep dance, man. I'm about to take off for the city. You might do my music, and you gonna be the fan. Money, that's still peppers, not the fam. You got it, and you got in jail. Real beats in the streets, know my name. I mean, how to know myself for the pal. Since I was a kid, I know myself that I came. Only how to put my load in my sort of chest. Yeah, Ibyo nkora njema peace. Uzi indirimbo rero. Uzi no kunyandikira. Asterix nziza. Kubyumva. Imana ava mu by'isi. Byuka kari. Umusaza wabo sister man. Nyine ejo bundi Uruga. Umusaza wese abizi yataye. Mwana afite umusaza uzi kuririmba no kugira inama na community yacu. Niko kuba umuntu ari kwirinda kibijyamo bwa mbere. Ndikumva ibintu ndikumva imyandikire iri hejuru cyane. Rero ni umunyamerika. I'm the gang. What you be saying? You wanna do that things? Yeah. I got a new rap face. All my friends and all my name in the team. Yeah. Only popping bottles in the studio when I'm down. Bari mu Rwanda ishoye kuri muzika mu byataye. Kandi mbona abantu babaye abasitari. Ese yataye. Gari yaturutse hari abaturutse yaje aje gushora gusoma Rwanda. Muziki n'ibindi byose. Nawe washora manje. Umwana ukavuka muzamura nawe kandi wakumbuka. Yego yitwa gute? Yitwa Manzi. All these people get in jail. I'm the bride, king of white kids, I know my name. Tell me I'm a back, I know you my enemy. Rich, piece of money, I know the difference. Fake codes for the good in the research. I mean, how I know myself, I can't fail. Real chains on my nigga, don't need me help. Gotta double do my days, and you do. I've been loving all my country since I was a kid. Came for the possibility. Cyangwa reka nzana akabufa noneho igihe tuba tukubuza ahubwo wezana akabufa noneho rero muri chambre Aside from the past, I bet any know that tunes about ain't got a sense. I be trying to be real, but I ain't got a chance. Look calm my dreams, but I ain't got no defense. I be trying to be real, but I ain't got a deal. I be walking from my country though I never paid. Look calm my tongues, but I only got. Beritra. Beritra. Padasohoka. Beritra. Imeze gute gudusoma tukindi? Ariko simari kuri kubuta byataye imeze bite? Ntabwo rero ukuntu ikirere kimeze. Ariko se urushaho bro. Urumva uri siri kurushaho kuko tujya kwirinda. Tugomba kujyayo none. Tugomba kujyayo. Shaka kohereza agaciro mu Rwanda. Kuko ndabizi ko nawe ntabwo yishimiye ko singana kuri Njye mfite ubwoba mfite n'ikibazo yuko iyo wibutse amateka y'ibyabaye kugira ikibazo. Urumva ukomeye ku buryo uri nta kibazo tugenda. Wowe ntabwo ushaka ibintu byahise, ntabwo ushaka ibintu bya kera, ushaka ibintu byahise, ibintu byarangiye. Ariko byibuze magere mubone ko nabaye umuntu w'umugabo byibuze n'umwana muto. Ndumva agomba kujyayo n'umwe mu Okay. Nimba ari icyemezo wafashe bitekereje wakira. Nawe karaza kugufasha. Ngaho tuye mu modoka tugenda.